Neza, Yesu ashimwe kandi Yesu ahimbazwe. Tunejejwe n'Imana mu mutima ko Imana ikomeje kubana natwe kandi ikomeje kuturinda. Rero Imana ibaha umugisha kandi Imana Data wa twese bakomereza mu rugo. Hanyuma rero turashimira Uwiteka Nyiringabo Nyiribihe, we waturinze muri iyi minsi yose yatambutse. Ni iby'agaciro kandi ni umugisha kuba Imana yaraturinze tukaba tugejeje amasaha turimo turamuhumeka umwuka w'abazima. Aha rero Imana ibaha umugisha. Nk'uko dusanzwe tubikora, dusaba uyu mugisha buri muntu wese wakanze subscribe, like, share ndetse na comment. Imana imuhereza umugisha kandi Imana ibakomereza amaboko. Uyu munsi rero turanezerewe kandi turishimye cyane kuba uyu munsi Imana yongeye kudufasha tukaba tugeze hano. Imana y'amahoro ibahereza umugisha. Hanyuma reka dusenge, hanyuma dutangire tuganire n'ijambo ry'Imana. Uyu munsi ni umunsi w'umunezero kandi ni umunsi w'umugisha kuri twebwe namwe. Imana igitije ubuzima, Imana Data wa twese ibahereza umugisha kandi Imana ibakomereza amaboko. Reka dushime Imana mu izina rya Yesu. Imana, uri Data wa twese mwiza, uri Imana y'icyubahiro, Imana igira neza, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, Imana y'urukundo, Imana y'impuhwe nyinshi. Turagushimiye uburyo wabanye natwe, waraturinze, waratuzigamye, nta gikuba cyacitse. Imana, izina ryawe rihimbazwe. Hanyuma rero dufashe muri uyu mwanya tugiye kubamo wo kuba imbere yawe, ntabwo ari twebwe, ahubwo izina ryawe riba ryo rihabwa icyubahiro, mu izina rya Yesu, amen. Reka turirimbeho ibitero bibiri kuri iyi ndirimbo ya 15 mu gakiza. Ibitero bibiri, icya mbere n'icya kabiri. Ni igitero cya mbere ndetse n'igitero cya kabiri. Ni indirimbo nziza nkunda cyane. 15. Jya ukora nk'Aburahamu, ubura amaso yawe, bari inyenyeri, wizeye amasezerano ye. Isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Mu mwijima wo mu nzira, twizere Imana yacu. Hasigaye umwanya muto, izuba rikarasa. Isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Amen. Muririmbyi arimo aravuga ngo jya ukora nka Aburahamu kandi wubure amaso yawe. Aravuga ngo bari inyenyeri, wizere kandi amasezerano y'Uwiteka. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ku magambo y'Imana avuga ngo kwizera, kwizera kurema, kwizera guca inzira aho zitari, kwizera gushyiraho ibitari biriho, kwizera kuguhesha ibitari bihari ariko bikabaho. Yesu abaha umugisha. Turaza kuganira ku bintu bigera nko muri bibiri. Maze igihe ntekereza kuri iri jambo rivuga ngo ndashima Imana n'abantu bakeya. Numva ni n'akantu keza, kuko abantu bose dufite ntabwo ariko batugirira umumaro. Rero sintekereza ko ushobora gushima umuntu utagufitiye umumaro. Imana ishimwe. Ntushobora gushima umuntu utagufitiye umumaro. Niyo mpamvu iyo tuvuze ngo turashimira abantu bake tugashima n'Imana, yavuze ngo abo dushimira bakeya nuko aribo batugiriye umumaro mu buzima. Imana ishimwe. Abantu bose dufite mu buzima ntabwo ariko badufitiye umumaro. Oya, ntabwo ariko bose badufitiye umumaro. Reka mbabwire ibintu abantu tujya twitiranya, ikintu cyitwa abantu. Haleluya. Nahoze ntekereza, ndavuga ngo bitewe n'amagambo ariho, hari igihe tuzanafata n'iby'abantu twari tuzi yuko bizira, ahubwo tugire ngo ni n'amagambo y'abantu. Imana ishimwe. Igihari ni kimwe, ni uko abo bantu bakeya tuba tugomba kubashimira baba baratugiriye umumaro. Imana ishimwe. Abo bantu bakeya baratugiriye umumaro tuba tugomba kubashimira, kuko baba ari abantu b'agaciro cyane. Haleluya. Baba ari abantu b'agaciro kandi cyane. Imana ikukureho indyarya, Imana igukureho indyarya. Indyarya cyangwa se umunyeshyari nibo bantu bakwereka ko bagukunze ariko nta rukundo bagufitiye. Mushobora kuba muri kumwe akakuvuga neza cyangwa se mukaganira neza, ariko iyo ageze hanze atangira kukuvuga nabi, akakuvuga uko uri ndetse n'uko utari. Wowe unkurikiranye, Imana ikurinde indyarya. Icya kabiri, Imana ikurinde umunyeshyari. Uzi ko umunyeshyari ubona akazi, hanyuma ukamubwira ngo nabonye akazi, kubera yuko uzi ko ari inshuti yawe, hanyuma agahita atangira kubwira ngo akazi se muzagashobora, ngo ushaka ngo kihorere nk'iki. Umunyeshyari niwe muntu mubi, ni naryo shuri rya nyuma umuntu yiga kugira ngo abe umurozi. Nta terambere na rimwe aba akwifuriza mu buzima bwawe. Rero Imana igukureho abanyeshyari. Hareruya, Imana igukureho abanyeshyari. Icya kabiri, igihe cyose usenga Imana, hareruya, Imana ijya ikurinda umuntu utakwifuriza iterambere ry'ubuzima bwawe, umuntu utagushyigikira, umuntu udakunda ibikorwa byawe ariko akakwereka ko agukunze. Let's watch this video. Ikindi, mu bihe byiza byo gusenga Uwiteka, Imana ijya igutandukanya n'ibidafite umumaro n'ibiza bije kugukombaho amavuta wari wifitiye. Aha turahaze, duhaze indyarya, duhaze icakura, duhaze abatwiyoberanyaho batwereka ko badukunze nta rukundo badufitiye. Turarambiwe. Imana yahamagaye Aburahamu, imaze guhamagara Aburahamu azamukana na Loti. Bageze mu nzira barashwana. Hari abantu Imana itaguhana umugisha nabo ukiri kumwe n'abo bantu, gira abo utandukana nabo. Bigeraho Imana iramubwira ngo naguhamagaye wenyine, ntabwo naguhamagaranye na Loti, ntabwo naguhana umugisha nande na Loti. Reka nkubwire, abo ngabo wita inshuti zawe b'indyarya, ntabwo Imana yaguhana umugisha nabo. Tandukana nabo, tandukana nabo. Imana ishimwe. Hari abantu Imana itaduhana umugisha nabo. Kuki abantu dukomeza kwiyoberanya tukigira indyarya? Tandukana n'izo ndyarya, uhabwe umugisha n'Uwiteka. Duhaza abantu batwiyoberanyaho batwereka ko badukunze nta rukundo badufitiye. Duhaza abantu batwereka ko badufitiye impuhwe nta mpuhwe badufitiye. Duhaza abantu batwereka ko ari inshuti zacu, bagera hirya bakatugambanira. Turahaze. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ritoya. Tugiye gusoma Zaburi ya 35, umurongo waho wa 5. Bibiliya iravuze ngo babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika w'Imana abirukana. Haleluya. Babe nk'umurama utumuka, kandi marayika w'Umwami Imana abirukana. Nawe hari ibyakwiyoberanyagaho, hari ibyakwerekaga ko bigukunze, Uwiteka abigukureho, marayika w'Umwami Imana abyirukane. Tapi eno bele awizini eta, marayika w'Umwami Imana akwirukanira izo ndyarya zakwereka kuko zigukunze nta rukundo zigufitiye, marayika w'Umwami Imana azirukane. Siribo amele adista benemo, turabwira Uwiteka ngo yewe Uwiteka we, twirukanire indyarya n'icakura ku buzima bwacu. Twirukanire abantu batwereka ko badukunze nta rukundo badufitiye. Dope ela bini edrai. Twirukanire abantu batwereka ko badufitiye urukundo, nta rukundo badufitiye. Haleluya! Imana ibaha umugisha. Umva we, tandukana n'izo ndyarya, wakira umugisha w'Imana. Icya kabiri, nimba uzi ko usenga Uwiteka, haleluya, jya ugira kwizera muri wowe, ibintu birashoboka. Yesu abaha umugisha.